umwitegereje mu maso arasa neza ariko umutima we urakomeretse arababaye afite agahinda Umunyarwanda yaragize ati umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo kumuganiriza ntibyoroshye kuko kukubwira inkuru y'ubuzima bwe aburaho hera naho soreza inzu acumbitsemo ayikodesha ibihumbi bitanu ku kwezi nta muriro nta n'amazi igira nta n'ubushobozi bwagura buji ngo muri kagira iyo akeneye urumuri acana amashara ibi bamwe bita ibishangara ni umugore w'imyaka mike 27 abana n'umwana we yise David umwana utarabona ibyishimo kuva avutse Uwineza Gracia ni umubyeyi wabyaye nk'abandi ariko afite agahinda kenshi kuko nubwo yabyaye niyonkeje nk'abandi umuhungu we David nubwo ari mu kigero cy'imyaka 5 ntibarabasha kuganira ijambo na rimwe kuko ntavuga ntareba ntagenda ntarya ntiyicara nta na kimwe abashije inkuru ya Gracia yatangiye kuba mbi igihe we yibwiraga ko ubuzima bwe bugiye kuba bwiza umunsi yashingaga urugo n'umutware we byari ibyishimo bidasanzwe nyuma y'iminsi mike yamenye ko yasamye inda y'umugabo we maze ibyishimo birushaho kumusaga umunsi yibarukiyeho imfura ye niwo munsi umuruho abayemo watangiye akibyara umwana yavutse ananiwe maze ahita ashyirwa mu byuma bifasha abana guhumeka Gracia nk'umubyeyi nawe wari wabyaye bamubaze ntibyamugendekeye neza kuko mu kumudoda abaganga bakoze ikosa basiga utwenge duto duto maze bimuviramo kugira ama infection amara amezi asaga abiri ari mu bitaro arwaye agize ngo arakize umwana we yagumye mu bitaro biza kurangira bamubwiye ko umwana we afite ikibazo cy'udutsi duto tujya ku bwonko dufite ikibazo bityo akwiye kwerekeza mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe Gracia yerekeje Indera amara amezi 6 avuza umwana we Indera byaranze yerekeza I Gatagara ahaho yabwirwaga ko umwana akeneye kugororwa yatangiye kugoroza ingingo z'umwana we igatagara naho byaje kwanga ubushobozi bwaje kumushirana dore ko umugabo wa Gracia ari nawe papa wa David niwe wageragezaga gushaka ubushobozi bwo kuvuza umwana gushaka ibitunga urugo n'ibindi byose nkenerwa ubushobozi bwe rero bwaje kumushirana dore ko Gracia avuga ko umugabo we nta n'akazi agira ari ugutera ibiraka ubuzima bw'uyu mwana muto wavukanye ibibazo byinshi bwakomeje kuba bubi cyane kugeza aho uyu mubyeyi yabonye abuze icyo akora kugeza aho n'imodoka zitari zikemera kumutwara kubera uyu mwana Gracia asobanura ko iyo yategaga imodoka zangaga kumutwara kubera ko umwana we yabaga anuka asa nabi ndetse araho avuga ko babonaga ko ari umurambo Gracia asobanura ko imwe yinjiye muri bisi abarimo bakabona umwana we asa nk'uwapfuye
yo kutunyuramo gatubwira uko byatangiye kugezana n'ubu. Yego. Nashatse 2015. Ndashaka mpita nsama inda ya Davide mwabonye. Davide namubyaye 2016 mu kwezi kwa munani. Yego. Davide yavutse ananiwe. Ntiyarira. Bamujyana muri Neho. Amaramo igihe kinini gisaga amezi abiri atararira. Davide ntigeze yonka. Narikamaga nkamuhera muri bibero. Nkamuhera muri sonde. Mumuhera muri sonde. Yego. Narikamaga nkabura amashereka kandi yari akiri uruhinja kuko ntigeze nonsa na rimwe. Nayabura rero bayantumye bagiye kuyamuha abaganga bashyiramo amata y'inka. Icyo gihe nababeshyaga ko ari amashereka kuko bantegekaga kugura amata ahenze yo kumuha kandi nta bushobozi mfite. Nkajya muha amata y'inka bakagira ngo ni amashereka. Davide yabaye aho atarira, atanareba, atananyeganyega abaho kuko nanjye narabyaye sinahita nkira. Baranduzi banduda nabi bansigamo umwenge nawe nabazwe. Ndwara ama infection amezi abiri nanjye nari nkiri ku bitaro bakimvura. Nanjye urumva twese twari turwaye, papa we niwe watwitagaho. Sinari kubona rero amashereka yo kumuha kandi ndwaye atarigeze ananonka. Byaje kurambirana rero amezi abiri ashize maze koroherwa, baramuduha turamutahana. Ariko n'ubundi afite sonde nakomeje kumuha amata kuko narikamaga nkayabura kubera no guhangayika no kubona umwana mbyaye uko ameze. Yari ameze nk'utagira urugingo, ijosi ntiryafataga ryaragendaga, ntiyakanuraga ahora agahumirije igihe cyose. Naje kugera mu rugo rero mamaze nk'ibyumweru bibiri umwana atangira kujya ararira. Umwana yarariraga cyane akamera nk'umuntu wikanze wakingura akikanga cyane akarira cyane. Nyir'inzu twabagamo aratubwira ngo tuve mu nzu umwana ararira, ngo turara tumusakuriza kubera umwana kuko yarariraga cyane. Nanjye ntago naryamaga, twararaga twicaye tureba umwana. Icyo gihe nyir'inzu yaraje adukupira n'umuriro, nkarara ncanye buje kandi umwana yananiye, ngomba kumuhera muri sonde, ngomba no kwikama twa tundi dukeya katabona. Mu by'ukuri yatwirukanye mu nzu ye nta n'amafaranga twari dufite ariko tugumamo. Ubwo rero muri kwa kuguma muri ya nzu umwana arakomeje ararira cyane n'ubundi ndangije musubiza kwa muganga, bampa transfer yo kujya Ndera. Nageze Ndera nsanga umwana hari imitsi yo ku bwonko yacitse, bamutangiza imiti yo mu mutwe. Namaze amezi atandatu Ndera mu rwaje. Afite ikibazo cyo kugagara, agakumviriza, akarira, akiruma. Mpamara amezi atandatu, nyuma y'amezi atandatu ashize naratashye. Ngeze mu rugo umwana n'ubundi arakomeza ararwara, ubushobozi butangira no kubura nta n'ubwo twari dufite n'ubusanzwe kuko jyewe ntago nigeze nkora. Kuva nashaka nta kazi nigeze nongera gukora. Nabaye aho ndera uwo mwana, papa we akazi ajya mu kazi, urumva ntiyakoreraga amafaranga ngo ayabone abe yatugirira umumaro, abone nk'ayo gukodesha iyo nzu ntayo yabonaga kuko udaduke twazaga yatuguraga imiti y'umwana. Ataba yaguze imiti y'umwana akagura sonde, ataba yaguze sonde akajya kugura serenge. Rimwe na rimwe serenge tukazibura, gafata nka serenge yapfuye, gafata imbabura, gafata n'icyuma nkayitwika n'icyuma, nangiza nkacishamo ikanya, umunwa w'ikanya ngakuramo umunwa wa serenge uba waguyemo. Abazi serenge bazi umunwa wayo uko uba umeze. Namara kubikuramo ngira nkafata icyuma nkayihoma akwa kundi umuntu ahoma ijerekani.
narayihomagara rero kugira ngo ninchomeka ku munwa wa sonde itaza kuva nabibaye mu gihe cy'umwaka agifite sonde hashize umwaka umwe rero naje kujya ni Gatagara nageze Gatagara bansaba amafaranga menshi kugira ngo babashe kumugorora turebe ko byibuze yahaguruka ariko n'ubundi yari afite iyo sonde navuje ukwezi kumwe kuko sinyagira kumfasha nta muntu n'umwe yigeze umfasha nge nirwarizaga Gatagara rero banciye amafaranga menshi naragiye mvuza yo amezi abiri navuye uyu mwana yarakomeye ijosi no guca mu ijambo icyo yavuzaga iki naramugorozaga ingingo kugira ngo ndebe ko sonde yazamuvamo ubwo naramugoroje ingingo amezi abiri ijosi rirakomera rikomeye n'agasonde bagakuramo kuko none ntangira kumuhesha bibero wishije bibero akajyanwa habona rwose aranywa neza kubera ko rero nagiyeyo rimwe Igatagara narahagaze barongera bamusubizamo sonde nanone kubera ko yasubiye inyuma nabuze ubushobozi nta muntu wo kumfasha nari mfite no kubona ibyo kumugaburira byari ibibazo ku buryo ashoraga nko kwiriza umunsi atariye icyo gihe cyose wamuvuzaga n'undi gihe wamujyanaga ahantu hose ninde wagufashaga papa we yaramfashaga papa we atera ibiraka ahabonye ikiraka hose arakora nta kazi nawe gafatika agira ni turabana ubwo rero yaramfashaga ariko mu biraka yateraga ntago byari buvemo amafaranga yo kuvuza umwana kuko harahendaga ahubwo yabonaga ayo makeya yo kuba twabasha kurya kubaho mbese ariko umwana atarimo ubundi umwana yararwaye cyane nta bushobozi twari dufite nawe nta buzima yari afite kuko nta byo kurya bihagije yari afite umwana rero naramuretse mvuye Gatagara arangije asubira inyuma cyane nka 2018 2018 yararwaye cyane bikabije kuko ntavuga arinyarira akinera bisaba kugira amapampe yisenga umwambike twarayabuze rero muri icyo gihe 2018 umwana kubera ko yaryamaga akinyarira akinera azana ibisebe ahantu hose yazanye ibisebe ku buryo isazi zamudumagaho namuterura inyama zizo kumubiriza ikansigaraho umwana yararembye cyane umudamu twari duturanye yampaye amafaranga 5000 icyo gihe ngo nimbanze njye kuvuza umwana turebe ko ibyo bisebe byakuma naragiye njya mu bitaro bya Prive bambwiye ko umwana batamuvura batamushobora kuko yari yararembye cyane mbese yari wa mwana ushobora kumara iminsi 2 aryamye nta kintu ndamuha amazi yo kunywa namuhaga nta kintu na kimwe namuhaga ku buryo najyaga njya mu buyobozi mujyanye nde ko ari cyo bamfasha kambwira rimwe barambwiye ngo bafashe abana bataye nabwiye ati se nanjye mute kugira ngo mumfashe barambwiye ngo mutaye bamfunga ariko nabivuze kuko bambwiye ngo bafashe uwo bataye umwana yari arembye cyane pe naratashye ubwo nari mbuze ubufasha nari ngiye mu buyobozi hose mvuga ati wenda ejo umwana atazapfa bakavuga ko ariko twamwishe ubwo naragiye ntibagira icyo bamarira njya no muri bya bitaro bya Prive ntibagira icyo bamarira icyo gihe naratashye ngeze muri gare banga kuntwara kuko umwana yari ameze nk'uwapfuye nicaye muri gare igihe kinini cyane abantu banshungereye yakwinjira mu modoka abantu bakanga kwinjiramo kuko yadumaga isazi nyinshi icyo gihe mbese yararwaye cyane muri make byari bibabashe naratashye kuko nari mbuze aho muvuza umwana hari umugabo nasanze muri gare yaje kungirira imbabazi n'impuhwe aramfasha anegera imodoka
yantegeye imodoka rero ingeza mu rugo icyo gihe nageze mu rugo ntavuje n'ubundi umwana abanze kumuvura bambwira ko batamushobora ngomba kujya mu bitaro bya leta icyo gihe nta na mituweli nagiraga naratashye cyakoza ndabanza ngura mituweli wa mwana kimeze uko nafataga umuheha muri icyo gihe yaramerewe gutyo ngafata na sarisa ufata n'amazi ya betarave mayanywesha umuheha narangiza nka usiseka mu kanwa ke nkamuciramo nkoresheje umuheha icyo gihe yamaze ukwezi n'ubundi ameze uko nguko waramurebaga ntumenye ko ari umuntu byaje kugera 2019 mwana njya kumuvuza nanone nabonye mituweli nageze mu bitaro ndabinginga ndavuga ati si uyu mwana ko ndabameze gutya mwamunkiriye musonde sonde banze kuyishyiramo icyo gihe ndanavuga ati se mwampaye ibitaro byibuze kubera ko najyaga mu bitaro simbo n'ubushobozi bwo kwishyura bari basigaye batakimpa ibitaro icyo gihe banyimye ibitaro musubizayo mushubijeyo papa arambwira ngo ningende ndyame ku bitaro noneho nange kuhava nange naragiye ngezeyo n'ubundi barabyanga navuye ku bitaro nari ndiho noneho njya ku bindi bitaro bya hano I Kigali muri leta ngezeyo baramfasha bo bankiriramo sonde ndangije ndataha aho ni 2019 umwana naramutahanye abana na sonde sonde ikageza ubwo iziba ikanga kugenda kubera ko ahantu dutuye rero ni kure kuzamukana umwana hari ahepfo mwabonye umukuye hano ntago byoroshye icyo gihe yari arembye cyane ariko namba nubwo naramuhekaga nabashaka kumuheka wenda byaramvunaga ariko si cyane nk'ubu muri 2019 rero mu mpera zako zawo umwana yaje kugira ikibazo cyo guhumeka nabi inyama zarafatanye imitsi yarafatanye kubera ko nta mukoresheje kine ntambyanye muri fiziyoterapi kubera nta bushobozi nari mfite narifashishije mburumfasha umwana yahumetse nabi cyane bikabije mbura ukuntu mujyana kwa muganga aho mboneye ko mujyana namugejejeyo mara amezi ane ndi mu bitaro hamashize amezi ane umwana yari yaranze gukira nkajya nisabira kujya CHK bakabinyima nabyo kuko yari ameze nabi cyane wabonaga atazabaho nkajya nkunda kubisaba cyane ngo nzajye kureba icyo yaba arwaye bakambwira ko umwana arwaye ibihaha baransezereye mu by'ukuri umwana ameze nabi cyane umwana yarahumekaga abantu bose baciye aho ntuye bakamwumva bakaza kureba najyaga kwifashisha abanyabuzima bakambwira ko nabo nta kintu bamfasha ahubwo ngomba kujya ku bitaro nagiraga ku bitaro nabo ntibagira icyo bamfasha bakambwira ko ari uko agomba kubaho kubera ukuntu yari ameze rero sinari kubana nawe mu nzu jyewe yari ameze nabi ariko bakambwira ko ariko agomba kubaho ngomba kubyakira nk'uko nakiriye ubumuga afite naratashye icyo gihe mba mara icyumweru hano umwana ahumeka nabi bikomeye cyane yari asigaye aruka amaraso aca mu mazuru muri sonde no mu kanwa rimwe nagiye guhaha nje nsanga umwana ameze nk'uwarabye noneho burundu amaraso niyo yuzuye aho aryamye naramuteruye mujyana kwa muganga Kacyiru nagezeyo bampa ibitaro mpamarana igihe gitoya kuko nubwo nagendaga nta bushobozi nari mfite bwo kuba namuvuza imiti bantumaga ntago nayiguraga mu by'ukuri twaraho mu bitaro turyamyeho n'ubundi atavurwa ikintu bamuhaga ni ogusijene yonyine kuko bantumaga imiti sinyigure nta bushobozi nari mfite cyangwa babonaga imiti utayiguze bo bakagufasha barambwira ngo nimbwire umugabo agura imiti kandi mu by'ukuri nta mafaranga yari afite nta kintu yari afite kuko nadukeye yabonaga byamusabaga kumuguriramo amata kugira ngo anywe imiti rero tugura ntago tuyigura kuri mituweli imiti y'uriya mwana mwabonye tuyigura mu mafarumasi nk'uciye mu ijambo rero wambwiye ibintu byinshi ariko ndashaka ko tugera finali
finale ubu tugiye kuri finale zimbogamizi imbogamizi ugira ubu ngubu uri kumwe n'uyu mwana imbogamizi zaje kuba aho bamubagiye mu ijosi umwana bamubaze mu ijosi bamushyiramo trakeo yo guhumekeramo nakantu kagatiyo mwakabonye karana kahumekeramo kuko amazuru n'umunwa byo ntago bigikora imbogamizi rero naje guhura nazo mbere naramuhekaga nkura nazo mbere naramuhekaga habe hagira umenya ibyanjye najya no mu modoka rimwe na rimwe bakabasha kureka nkinjira ariko biyo ndi kumwe nayo kubera ko muterura afite sonde ahumekera mu ijosi nkiyakororeye mu ijosi akagira umubona ko ibikororwa bisohokeye mu ijosi cyangwa afite sonde ahita yigira yakiruka iyo ngeze muri gare ngiye gutega ntago bemera ko ngenda basige banyoriza kuri polisi barambwira ngo njye kuri polisi njye gusaba uruhushya runyemerera kujya mu modoka nk'abandi ndagenda nka rusaba aho bishoboka aho bidashoboka iyo ntari muri gare rimwe na rimwe mpera ku nzira ahaguma igihe ncumbika nko mu bantu ntanazi bakancumbikira kuko nabuze ikintwara kubera umwana hari amwabonye rero naho kuhamugeza ni ikindi kibazo kumumanukana umuteruye mu ntoki kuko adahekwa kandi mwabonye ukuntu areshya ni muremure n'umwana muremure w'imyaka itanu kumugeza hepfo ya ni ikibazo nko kumuzamukana rero iyo mvuye kwa muganga kuko jye sinamushobora ndeba nk'umuntu nkamuhamagana atanu akantwaza kuko duciririkanya nk'abaciririkanya umuzigo nambwira ngo uyu ni nk'umuzigo kandi kuzamukana umuzigo hepfo iyo ugeze hararuguru urabizi ni 500 ugomba kuduha amafaranga 500 kubera ari nk'umuzigo ndayatanga rero iyo nyafite iyo ntafite ngenda muterura nkagenda ntura mu nzira nkutura umuzigo ngenda muryamisha mu nzira umuntu wese ancaho muryamisha izo ni imbogamizi izindi imbogamizi rero nanone nanasaba umuntu wese waba unyumva ubufasha imbogamizi ya mbere nta bikoresho mpfa kubona byo kumugaburira izo sonde ntazo mbona ubuvuzi bwe ntabwo mbona kuko nubwo afite sonde bambwiye ko muvuje sonde yamuvamo nakara kantu ko guhumekera mu ijosi kakamuvamo ariko nta bushobozi igihe mfite bwamuvuza ngo bimuvemo ni ukuvuga ngo rero igihe nta bushobozi mfite bwo kumuvuza ngo bimuvemo bigomba kumugumamo none nkaba nsaba umuntu wese waba unyumva kumfasha David akava sonde ikamuvamo amuvuza akaba yamenya kwicara cyangwa ejo nejo ubundi akagira icyo yimarira nk'akagare ko kwicaramo tukamushyira hanze ku kazuba kuko hariya mwamubonye aryamye niho ahora ntago ajya asohoka hanze nanjye ntago njya musiga mporana na David ahantu mwabonye turi rero naho ntago hakwiranye na David kuko David akeneye ogusijene yihariye David akeneye ogusijene yihariye ntago hantu tuba rero yayibona nayo ni imbogamizi nk'aha hantu mba ndakodesha David ararana n'ibintu byose ibikoresho byose byo mu nzu turararana nabyo nko mu nzu iyo hatabona nta matara tugira nta muriro ubamo nta iyo nacanye buji igashira hari igihe dufata nk'ibishangara nkacana mu nzu buriya kugira ngo yo kurira aha mba rero ndahakodesha ubu ngubu nubwo hameze gutya ndahakodesha kuko ni ubushobozi bwanjye bwanjyanye wakodesha ngahe hano mbishyura 500 ku kwezi aba nifuza rero umuntu wese waba wabonye David turifuza ubufasha ni ukuri mudufashe turebe ko David hari icyo yageraho mudufashe Imana izabaha umugisha wambwiye ibintu byinshi imbogamizi wazimbwiye wambwiye ibyo wifuza hari ikintu kiba gisigaye
nta kindi gisigaye uwadufasha tukavuza David akaduha n'ahantu ho kuba akaduha ahantu ho kuba n'ukuri nta kindi ubushobozi ntabwo dufite ntabwo mfite ubushobozi buvuza David ntabufite ubushobozi bwo kumushakira no kuba heza nk'uko nijoro nka kari akantu mwabonye iyo kazi bye nta matarangira nk'iyo buje yanshiranye nshana ibishangara kugira ngo nkazibure ubwo rero reba nko kugira ngo ndare nijoro nicaye nshanye ibishangara mu nzu haba hari imyotsi mbese nta buzima buhari nta buzima buhari umuntu wese watubonye n'ahantu tuba bimukore ku mutima dufashe reka ngushimire nkubwire ngo reka twicaye twizeye yuko mu byo wasabye mu byo wavuze byose ntago hazaburamo na kimwe ugomba kubona cya David yego murakoze kandi Imana ibahe umugisha reka tugusezere rero mwirirwe neza yego namwe mwirirwe sinasoza ntibukije abadukurikira ko ubuzima ari impano twahawe n'isumba byose bityo rero ushoboye wese yajya afasha mugenzi we kugira ubuzima buzira umuze uyu mubyeyi umwana we ubuzima bwe buri uyu mubyeyi n'umwana we ubuzima bwabo buri habi ariko abaganga barasanasana iminsi ikisunika ntawamenya ejo hazaza h'uyu mwana dore ko Garatia avuga ko ubushobozi bubonetse abaganga bamuvura agakira reka dufatikanye dushake uburyo umwana yavurwa wenda ejo ashobora kuzavamo umuntu w'ingirakamaro iyi ni Legacy Media njye ndi Isa Rurangwa tubonane mu zindi nkuru.